Bacu umugani mu Kinyarwanda ngo ahari amateke ntihabura inguri zayo, bivuga ko ahantu hose habaye ikintu ntihabura igisigisigi cyasigayeho cyangwa kigaragaza ngo icyo kintu cyarabaye. Tuvuge nk'umuntu kuvuga ngo yari umukire, ntihabura ikigaragaza ko yari umukire nubwo ibintu byarashizeho. Orugero abanyarwanda bari bagamba ati awantu we wari mama amayuni tewasaba kuburwa ekiraga nti amayuni galiwo, ngabagara kutegeza nti yadene oyinzo kwewana mu bantu oli mugago balichi nayenga mu butufu kiba kiraga tewaburwa akatakaraga nti mu butufu wali naye mulimu abagamba ati nali nayenga siri nayenga bo bali bagamba ati awo abantu bali mama yuni tewaburwa akantu kona karaga nti amayuni wegali kubanga go tegagwereraho dara mu kibiro ba mu rusuku oba mu nimiro nti abantu bali mama yuni era otegera nti wano amayuni galiwo. Yesonga lwacha abanyarwanda abagero rugero ngabagamba ati woli myama yuni tewaburwa ekiraga nti amayuni galiwo, kitegeza to yinzo kubanga ogama nalinyi n'ebintu naye mu butumfu toburwa akaliwo akasigarawo ngakaraga nti wali olina. Olwerugero wefe ku ABS TV woni omugani wacu ku ABS TV ngo ahameza amateke ntihabura inguri zayo.